Uyu munsi twabateguriye umwe mu bamama bazwi cyane yitwa Uwera Florida. Uyu nguyu azwi mu muziki wo hambere n'umwe mu badamu bakunzwe n'abantu benshi cyane bitewe n'uburyo aririmba. Afite nk'indirimbo yitwa Inzovu yakunzwe n'abantu benshi cyane, abenshi amatorero ndetse no mu bukwe muri cyage ngo bagiye bagiye gutwikurura bakunda kuririmba indirimbo ze, ariko ntibamenye ngo ni indirimbo z'uyu mukecuru witwa Uwera Florida wavutse mu mwaka 1937. Yvonne, twigeze kuganira n'abahanzi batandukanye barimo witwa Nyiranyame Gasozana, umwe mu badamu bazwi cyane mu Rwanda mu muziki, akaza witwa Intore Masamba, akaza Cecile. Abo bose twaganiriye menshi bakubwira ngo umuntu wafata nk'icyitegererezo mu muziki baguha urutonde rw'abantu bakakubwira ngo abo tubona babahanzi babarejande mu Rwanda bakwiye icyubahiro kidasanzwe bashyiramo Uwera Florida. Ku rutonde twigeze gukora rero mu minsi yashize kuri Radio Rwanda, hari urutonde rw'abantu bane bavuga ngo abanzi b'ibihe byose, harimo uwitwa Rugamba Cyprian, hakaza Uwera Florida ku mwanya wa kabiri, hakaza Sentore papa wa Masamba, akaza na Cecile. Abo ngabo ndende n'abahanzi navuga ngo bakomeye bashyizwe ku rutonde. Muri abo rero uwo twaganirije hakaba uwitwa Uwera Florida. Yatangiye umuziki ryari? Abikora gute? Reka twumve uno mukecuru wavutse mu mwaka 1937. Byo kuririmba kuririmba ubundi nabitangiye ndi mutondo nko mu myaka 14-15. Byo kubikunda kubera kubyumva ababikora, hari abantu baririmba indirimbo nyinshi z'icyo gihe, zari indirimbo z'urukundo, hari indirimbo z'imipira, umuntu akagenda indirimbo zo hirya no hino uko zije. Rero waba warabibyirukiyeho ukabikunda ije yose nawe ukayiga, ubanza kuririmba ntyo iby'abandi. Noneho bukeye ngerageza ndi umwana kujya ndirimba nk'indirimbo data yagiye ahantu, yaragiye kure bajyaga n'i Burayi bakagaruka, bagiye i Burundi bagiye akazagaruka, noneho nkaririmba nk'indirimbo yo kumusanganira kumubwira ko twamukumbuye. Ariko icyo gihe ntizafatwaga kuko nta buryo mwari mu twari dufite bwo kuzibika ibintu nk'ibyo. Hanyuma rero noneho bigeza igihe nashyingiriwe, ndashyingirwa nyahandi, mbese kugira ngo nsohore ibintu by'indirimbo nk'imbyege ubwanjye byambayeho cyane. Tugiye hanze turi mu buhungiro bashyiraho itorero kuko umwami Kigeli yasabye kugira ngo tutazibagirwa iby'iwacu, ati bagomba gushyiraho ibintu by'itorero bagakomeza uko bahoze ko bitazibagirana. Nk'ibintu byarangaga abantu noneho dutangira iby'amatorero, bariya basentore niryo torero nyine ry'abantu baje kubidusaba. Twebwe nta torero twari dufite mbere, ni abantu baje kudusaba ngo tubafashe dufatanye. Harimo rero abantu bakuru baza kubwira umugabo wanjye kugira ngo azababere mukuru w'iryo torero, abatorere n'abandi bazabafasha, komite zabafasha, babijyamo. Rero noneho batangira gushaka abantu bazi kuririmba, abashobora kuzihimba, abashobora kuririmba gusa, noneho badushyira hamwe n'abahungu bahameza n'abakobwa biga gushakirira, bagenda bigishwa n'abantu bakuru bari bahari. Nawe indirimbo ni nyinshi, indirimbo ni nyinshi, ni nyinshi nakubwira. Twavugaga nk'izo kogeza itorero ryacu, tukaririmba ibisingizo by'abakobwa, tukaririmba ibyivugo by'abahungu, ku buryo bibatera ishyaka nyine ryo gushobora gukina bisanzuye kandi bikabahimbara. Icyo gihe nigihe wahimbaga ibyo by'indirimbo hamwe n'umuntu witwa Timote, Timote ari n'aha ngaha,
nawe twari turi kumwe mu torero ni natwe twahimbaga indirimbo cyane undi muntu wigeze kutubamo ni umuntu w'umufurere wigeze guhimba nawe nkeya ariko naho ibindi nitwe twabihimbaga tugafatanya n'abandi bazi kuririmba basanzwe babizi tugafatanya tukaririmba ryari torero rigari cyane studio nayigiriyemo iburayi hari nagiye mu nabanje kujya mu Bubiligi mu Bubiligi nyine hari umukobwa wari warantumiye umuzungukazi ngo nabashaka gukora ku bintu by'indirimbo bya musique noneho baramundangira nyine niho nari nagiyeyo niho rero nashoboye kujya muri studio mu ndirimbo za mbere nafashe ni mu 2000 byaratinze kugira ngo mbigereho nyuma yaho nabwo nagiye mu Bufaransa nibwo ku mwaka ariko ni hafi y'ibyo nabwo nagiye mu Bufaransa karungi hanyuma tukaririmbana n'abandi nk'aho ngaho mu Bubiligi twigeze kujyayo bwa mbere baduhamagaye abanyafurikakazi tugahura n'abahandi ubwo ngo twanakoranye na ko ngiye kujya nibagirwa Muyango naramusabye ngo aze kumfasha icyo gihe tujya turajyana turakinana ubwo hari abagore bo muri West Africa abo hari abagore benshi bo muri Afurika nuko aramfasha nawe twaririmbana icyo gihe mu by'ukuri abanyarwanda bari Burundi ntabwo bakize cyane nk'abavugwaga Kinshasa cyangwa ahandi ariko babayeho neza twabayeho neza kuko nitwe twatangiye ibyo bintu by'umuco twari dufite ukuntu ibi bihugu byose biherera aha bambibi bice bihera aha ngaha za Butare hehe bari barahungiye hariya harimo rero abantu benshi babaye intore bari barigeze ibyo nyibyo by'itorero harimo nko mu itorero ryacu harimo murumuna wa Butera wumvaga w'intore ya mbere bashushanyiraga no ku note twe tubaga nkuranga aba nahangaha arahangaha hejuru niwe wari mukuru muri abo bana bakabatoza n'abandi bo mu ndashyikirwa babaye mu ndashyikirwa bagiye n'i Burayi bari barajyanye na basentore bariya nabo bari barimo bahamirizaga bagatora abandi bahungu bato hanyuma abakobwa nabo bigishwa n'abakecuru hariho mabukwe wari uzi gushagirira ndetse nari mfite n'umutante bagakunda kubigisha bakigisha abo bakobwa abakobwa nabo barabimenya barashagirira bagenda bamwe bashyingirwa hari igice cy'abakobwa kimwe bitaga amagaju bagiye bavamo barongurwa noneho hasigara barumuna wabo bitwaga Mariza barimo rero umukobwa wanjye na antrenema bakoraga imyitozo yose bayikoreraga iwacu ari nyina w'abana niwe rero wigishaga n'abagore bakuru bamuruta n'abakobwa n'abana bato bose bakaza kuhigira ita amatorero arakura tugira babanza abo b'amagaju akurikirwa nyine na Mariza akurikiraho abo twitaga inzovu ndende ariko inzovu ndende bikaba izina ryo kubahimbaza ubundi bwari ubwana bari badahona abakobwa bato abo ngabo uko ari batatu n'indashyikirwa rero abo bita amasonga b'abahungu bahamirizaga ryari itorero rinini ryamaze nk'imyaka icumi bahamiriza neza bafite kandi ibintu byo bya disipurine nzima ryari itorero ryiza cyane umubyeyi Uwera Floride niyo twaganirira umunsi muri biravugwa abantu benshi bajyaga bumva indirimbo ze ntibamenye ko ari ize cyangwa se abantu bakumva indirimbo zimuhimbaza nk'uko amaze kubivuga ntibamenye ko ari we bahimbaza ariko ni umwe mu bantu tuvuga ngo ni aba legende bafite ibigwi hano twamwise ngo ni icyogere ni umwe mu badamu navuga ngo ni icyogere bogeye cyane mu Rwanda by'umwihariko uyu mukecuru rero abenshi wenda mutamuzi afite n'indirimbo yitwa inzovu yakunzwe n'abantu benshi cyane mujye mwumva mu matorero Yvonne yarabyinye we arabizi
Uzajya ushaka facts z'ibintu uvuga. Ndazifite. Ndazifite ko nabwo nazitanga muri kano kanya. Ikindi nakubwiye kuri uno mukecuru uhera Florida, ni umukecuru ufite amateka akomeye cyane cyane ko ari igikomangomakazi, ni umukecuru umwami Rudahigwa ndetse n'umwami Kigeli ndahindurwa barise wabo cyane ko papa we yari uwitwa Rwigemera, uyu ngaka akaba ari umwe mu bashefu baba abatwari babayo bakomeye cyane muri Rwanda. Uyu mukecuru rero akaba afite amateka akomeye cyane tugomba kuganira nawe, uburyo bwami babagaho, uburyo bifataga by'umwereko imbere y'abandi baturage ndetse n'ibindi bitandukanye. Umva amateka ye ni menshi cyane.